Polisi y'u Rwanda yerekaniye ku cyicaro gikuru cya RIB ku Kimihura mu mujyi wa Kigali abajura bacucuraga utw'abandi bakoresheje ikoranabuhanga cyane cyane telefone ngendanwa. Muri abo bantu yerekanye uko ari batandatu nabo mu ntara y'Amajyepfo by'umwihariko mu karere ka Ruhango. Batangarije itangazamakuru uko bibaga abantu amayeri bakoreshaga ndetse n'amayeri bakoreshaga kugira ngo babacucure amafaranga yabo. Tuka mu karere ka Ruhango mu murenge wa Mbuye ne nibye amafaranga kuri mobile money nibye aba agent kuno nabigenje umu agent naragenda mubwira ati mbije amafaranga igihumbi maze kuyamubikira amaze kuyambikira cunga umubare w'ibanga mu kumara gucunga umubare w'ibanga ubwo nahise nkubona kimara kumbikira amafaranga ngerageza buryo kimwe mutira mwaka telefone ye ngo tuyigure telefone arabinyemerera mu gihe arimo arayima fata telefone ye nkuramo simukadi kiramo iyanjye simukadi ye ndayitwara amafaranga ndayiyoherereza nyoherereza bari abahungu bagenzi bawe murebye ntago ari umuntu umwe ntago ari umuntu umwe ni abantu batandukanye ariko ntago ari benshi ngereranyije bari muri barindwi ntago ariko icumi ntago bandenga ibintu nari mbimazemo iminsi 45 ariko nanjye mu kubikora kugira ngo mbikore ubwanjye bigeze kuba nanjye naragize umuntu w'agenti bamaze kumuza w'agenti nanjye banyeba mu buryo nanjye nabigenzagamo nanjye mutafata umwanzuro wo kubikora nakoranaga n'abantu batanu ubwanjye niyo namaraga gufata amafaranga nahitaga noherereza abo bantu amafaranga nayaboherezaga kuri telefoni njye mu kugabana bafataga kimwe cya kabiri nanjye natwara ikindi dusanzwe tuziranye na bose n'abo mu rugo ni mu murenge ko rero akajya yanyoherereza amafaranga nkayabikuza njye sinzi ukuntu yabikoraga kuko najye sinzi ukuntu yabigenzaga ngiyo nabonaga amafaranga aje kuko yari yarambwiye ati amafaranga nazajya aza ujye uhita uyabikuza bakomeje baburira bagenzi babo bagikora ubu bujura ko ngo kuva inzego zabitahuye nabo ngo babireka kuko nta cyiza kirimo ku ruhande rw'urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha mu Rwanda RIB umuvugizi warwo Dominique Bahorera yatangaje ko ngo amafaranga amaze kwibwa muri ubu buryo yose ngo asaga miliyoni ijana akavuga ko abantu batagomba kujenjekera iki kibazo ndetse ko bakoresha ikoranabuhanga cyangwa se ababikuza bagomba kuzajya bakorana n'abantu babona bafitiye icyizere mwabonye ko umuntu agera nk'uriya wahoze ababwira mbere yabanje kuba umu agenti ageza ibyo kuba umu agenti arabivamo ahitamo kujya kwiba aba rero nabo tuba dukwiye kumenya abantu dukorana nabo tugakorana n'abantu tubona twizeye niba nayita icyuka akakubwira ngo wakiriye amafaranga urugero ibihumbi ijana aturutse kuri kanaka amafaranga yose ufite ijana na 20 gutyo ariko yamaze kujya kufata amafaranga noneho iyo umuturage yari adashishoze ako kanya bahita bamubwira bati twari twibeshye tuba bari udusubiza ayo mafaranga akenshi rero abaturage batashishoje cyangwa se batajya bumva ubutumwa dukunda gutanga buri gihe tuburira abantu barongera bagasubiza aya mafaranga bajya kure bagasanga bibwe ababo rero ubwo uburyo bakoreshaga mwababonye harimo n'abandi bakoresha n'ubundi buryo bwo gushaka kwiba abantu muri ubu buryo bakoresheje za telefoni butandukanye dufite uburyo bwinshi cyane bugeze tujya tubona bugeze nko ku icumi bakoresha biba abantu amafaranga harimo n'abakoresha kubabwira ngo nukoheza amafaranga yo kugira ngo babashe kubabonera ibyangombwa bajye gusaba akazi hari ababeshya ngo inzira zitandukanye bakoresha bagamije kubiba ariko ibi byaha byose bakora akenshi ni byo twita ibyaha by'ubwambuzi bushukana n'ububeshyi ibyaha by'ubwambuzi bushukana n'ububeshyi biteganyijwe ibihano biri hagati y'imyaka 2 kugeza kuri 5 ndetse n'ihazabu iri hagati ya 3 na 5 million hanyuma hakaba rero n'icyaha cyo kwinjira muri mudasobwa iyo tuvuze mudasobwa ku bw'itegeko rigenga ibyaha by'ikoranabuhanga n'izi telefone dukoresha nazo zifatwa nka mudasobwa kwinjira muri mudasobwa y'undi ubwo ni telefone muri urugero tuvuga ukabona umubare w'ibanga ukoresheje ayo mayeri nabyo bifatwa nk'icyaha kwacyo
ibyo rero nabyo amategeko biteganyiriza ibihano nimo igihano kiri hagati y'umwaka umwe kugera ku myaka ibiri ndetse ni hazabu iri hagati ya miliyoni imwe na miliyoni eshatu z'amanyarwanda ikindi icyo twavuga rero nuko duhora tubivuga tubishyira ku maradiyo tubikwirakwiza mu binyamakuru bitandukanye za social media tugira inama abaturage kuba maso igihe umuntu abonye message nk'iyo ngihubwira ngo wakiriye amafaranga ukwiye kubanza kugenzura cyangwa se ukabanza kugira amakenga ugashishoza cyangwa se umuntu kugira ngo mubikurikirire amafaranga cyangwa mubikurira amafaranga ariko akakwegera n'uri turi mu gihe cya lockdown abantu ntibakwiye kwegerana cyane cyane aha turakangurira aba agent ba MTN cyane cyane nibo bakunda kwibwa aya mafaranga ko bakwiye kujya bagira amakenga niba agiye kubikuriza umuntu cyangwa agiye kumubikiriza ntakwiye kuba yemera ko amwegera kuko amwegera niko amwiba umubare w'ibanga uko amwegera ni nako amushuka akaba yabona amafaranga afitemo kuri telefoni ye bigatuma aba yabasha kumwiba menshi ibyo rero ni ukubibakangurira ariko nanone tukibutsa n'abandi banyarwanda muri rusange ko ibi byaha bireze kandi birakorwa n'urubyiruko niba mwababonye buriya nta muri bose umuntu afite imyaka 20 umukuru afite 27 ibi rero urubyiruko cyo niho nagiraho inama urubyiruko rwacu kuko umwana w'umusore w'imyaka 22 afite imbaraga zo gukora agahitamo kujya gukora ibikorwa nka biriya bizamukururira ingaruka zo gufungwa ndetse no guhabwa ibihano twavuze hejuru naba ko bitoroshye ntekereza ko icy'ingenzi ari uko bakwiye gushakisha kuko igihugu gitanga amahirwe atandukanye kuri umuntu yabona icyo akora kuko na bamwe muri bariya harimo n'abari bararetse akazi harimo uwari usanzwe ari umumotari ibyo gukora akazi k'umumotari abereka ahitamo kuzajya ajya kwiba muri buriya buryo tukagira inama rero abanyarwanda muri rusange ariko cyane cyane urubyiruko ko inzego z'umutekano n'iz'ubutabera ziri maso ntabwo tuzajenjekera ibikorwa nka biriya kuko bimunga ubukungu bw'igihugu ndetse bikabuza amahirwe urubyiruko rwacu mu gihe rwakabaye rushaka icyo bagenzi nibo navuze mvuga mu kanya navuze ngo bakwiye kugira amakenga niba acuruza amafaranga niba abikuza cyangwa akabikira umuntu amafaranga akwiye kumenya ko bariya abantu babiba bafite inzira bakoresha harimo no kwiriya byo kuza kubegera bagashaka kumenya umubare w'ibanga kandi uko amenya umubare w'ibanga ni nako ashobora no kumenya amafaranga afite muri telefone akaba yumva aba interested ku buryo yabasha gukoresha amayeri yose akamutwarira amafaranga ibyo rero nibyo tubakangurira ariko nanone tukanakangurira n'abajya kubitsa cyangwa se kubikuza kuri bariya abantu nabo kujya bagira amakenga kuko mwabonye ko umuntu agera nk'uriya wahoze ababwira mbere yabanje kuba umuwajenti ageze aho ibyo kuba umuwajenti arabivamo ahitamo kujya kwiba abo rero nabo tuba dukwiye kumenya abantu dukorana nabo tugakorana n'abantu tubona twizeye hanyuma bose bamaze kumenya bibye amafaranga n'iki twari kubera yuko ntabwo abantu bose ariko batanze ibirego abangaba bafashwe kubera yuko hari umwe wari watanze ikirego ku itariki 10 z'ukwezi kwa 7 we yavugaga ko yibwe amafaranga 150,000 ariko hari n'abandi bagiye bibwa batabashije kuba baratanze ibirego ngo tubyegeranye gusa imibare yacu igenda itwereka ko amafaranga agenda yibwa muri buriya buryo amaze kuba menshi kuko iminsi ishize twarimo dusanga hafi amafaranga ageze kuri 70,000 zishobora kuba zaribwe muri buriya buryo